Abagaragaza ibibazo baterwa n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bacukura mu buryo butemewe ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Huye murenge wa Rwanda mu kagari ka Nyaruhombo. Bavuga ko aba bacukura mu buye y'agaciro bangiza ibikorwa byabo bibatunze mu buzima bwa buri munsi ndetse bikanateza umutekano muke. Nk'ubu ngubu amazu yanjye yarasenyutse, imirima yacu yaragiye, ugasanga nyine biratubangamiye. N'imirima yaragiye nk'ubu narimo afite umugende sinamenya aho uherereye kubera ibyo bicanga byawurenzeho. Reka sinamenya n'aho uherereye. Kandi ntiwavuga abayagezemo nabo babashaka kugukubita bakaba bakumena umutwe. Baracukura ya micanga ikamanuka n'amazi akaza byose bya ruhura bikaza bigatwara amazu. Ibi byose biramanuka bikarenga mu mirima, ndajya guhinga sinsarure bitewe n'ibi byose bimanuka bikajya mu murima. Twigiraga n'iriba ryarenzweho, imirima mu kabande yarangiritse, ntaho turi mbega muri makeye. Bamwe mu bashinzwe kurinda ahacukurwa aya mabuye y'agaciro bavuga ko abacukura amabuye y'agaciro biremye itsinda rihotera umuntu ugerageje kubavuga, dore ko nabo bari mu bakunze gutegwa n'aba bacukuzi. Biremamo umutwe ucukura amabuye mu buryo butemewe, twaza kubakuramo mu birombe bakadutema, bakadutegera mu nzira, bakatwambura ibyacu, n'abaturage bose barabahohotera kubera ko usanga babategera mu nzira bitwaje imihoro, inkoni, bakabambura. Baradukubita, baradutemagura, nkanjye ububangiza ikimuga banciye intoki, inzara bazikuramo. Urumva ko ari ikibazo gikomeye inahangara. Hari mu gitondo saa 11 tugiye mu kazi na bagenzi banjye, tugeze mu nzira baradutema, abandi barakubitwa, amatelefoni arahatakarira, barayatwara. Aho uciye naho urebye na mutekano ubufite. Icyo ufite icyo ari cyo cyose mu ntoki zawe ntabwo ari icyawe. Avuga kuri iki kibazo, Meya w'Akarere ka Huye Sebutege Ange agaruka ku biri gukorwa kugira ngo iki kibazo gikemuke. Kimwe mu bikorwa twakoze ndetse no mu bukangurambaga duherutse gukora by'umwihariko n'ubuyobozi bw'intara, twahuriye n'uturere ari Huye, Nyamagabe na Nyanza, mu rwego rwo kwibutsa abaturage bahakorera by'umwihariko ariko n'abayobozi bahari, nabo biyemeza ko bagiye kugira uruhare mu kurwanya biriya bikorwa. Icya kabiri ni abahawe noneho impushya zo kuhakorera, kuko kugeza ubu ngubu nta kirombe dufite mu karere by'umwihariko hariya mu murenge wa Rwaniro kidafite kampani yabiherewe uburenganzira n'ikigo cy'igihugu cya RMB. Icyo twasabye ni inshingano za banyire izo kampani gukora ibyemewe, kandi mu gihe bigaragaye ko izo kampani zikora ibitemewe hagafata ibyemezo. Mu ntara y'Amajyepfo habarurwa ibirombe bigera kuri 89, ibigera kuri 43 bicukurwa mu buryo butemewe n'amategeko. Ibicukurwa mu buryo butemewe bikaba bishobora guteza ibyago bya hato na hato, dore ko muri iyi ntara y'Amajyepfo hakunze kugaragara iki kibazo, aho umwaka ushize mu karere ka Huye murenge wa Kinazi ikirombe cyaguyemo abantu 6. Prince Theogene Nzabihimana, Radio TV 10, Huye mu ntara y'Amajyepfo.